narakinye makina neza nkoraho ibihe bya mukamurenzi nkoraho mini ya mukamurenzi kirahi yange bwite ubu ngubu nyereko di Rwanda bagenderaho muri marato nabahungu nabakobwa basohokanywe n'umuntu umwe kira kintu n'ikibi kicana siporo bagerageze baduhe twese dufatanye ni ugukorera igihugu ndashaka ko twitanga ariko dufatanye tuzamura ibintu neza nitwa Nyirabarame Epiphany navukiye mu karere ka Nyaruguru ubwo nyuma Jenoside naje kuba igitarama mpa bakanya gato ntangira siporo ko natangiye siporo muri 1996 hari haba amarushanwa y'ibyo bitaga Stop Sida niho natangiriye nkiri mutoya nakundaga kumva urubuga rw'imikino mbere nkumva mukamurenzi bamubwa kuri radio nkumva ni ibintu bishimishije nanjye nkajya mvuga ngo ndashaka kuzaba nka mukamurenzi kandi nkazajya mu ndege numvaga mfite inyota yo kujya kuba nka mukamurenzi nkarenga igihugu cy'u Rwanda nkajya mu ndege nkajya kureba uko yabikoze byaje kumpira nyuma ya Jenoside natangiye siporo ntangira mu rwego rw'intara ndi uwa kabiri noneho turangije mu rwego rw'intara batuzana mu rwego rw'igihugu muri Stop Sida mba uwa mbere njye nari ndi umwana muto cyane icyo gihe barambaza bavuga ngenda ari uwa mbere numvaga ari uwa mbere nshakiye kuko ntabwo nashaka gutaha ntari uwa mbere nashaka gutaha ndi uwa mbere noneho bambwira ati ni uwa mbere turaguhemba noneho bashyiraho intego bose bamaze gushyiraho intego bose tuza kuri Stade Amahoro niho twacumbitse turashya tujya i Nyamirambo kuba ariho dukinira tugeze i Nyamirambo batangiye kutubwira umuhanda mba ndababwiye ntese ni insinda ndamenya aho nsha hari umusaza bitaga Inyasi ati ntabwo uri nutsinda imodoka hari imbere yawe imodoka hari abantu gutyo wa mwana urumva uri uwa mbere uwo musaza ni kwambaza nti ndumva ndi butsinda uko babivuze nabivuze nagiye turahaguruka turirukanka narangije ndi uwa mbere n'unkurikiye namusema ahantu hanini cyane icyo gihe narangije ndi uwa mbere namusema ahantu hanini ndavuga nti natsinze ni mu mpembe n'abantu twari twagenye abasirikare n'abari bantu tujyanye bose mbasaba ibihembo ati turabiguhemba uwanyemereye igihembo bose yaramuhaye noneho urushaka kumpa avantaje ndishima tuva i Kigali ubwo twari tuvuye i Kigali mu rwego rw'igihugu bita dusubira igitarama subira igitarama n'ubundi nanone ndongera mbaye uwa mbere nabwo barampemba intembo bagiye bampa ibyo byagiye bimpa kuraje natangiye nk'abana n'iwacu mba kwa mukuru wanjye urumva n'abanaga na muramu wanjye n'abandi ariko mu kubitangira nababwiraga ngiyeyo muramu wanjye ntiyabyumvaga neza guma mu rugo n'abana ntabwo yumvaga atari ibintu bijyanye iyo ni imirimo y'abagabo ntabwo yambwira mu kuri abakobwa nkamubwira ariko ndajyayo nkamusaba imbabazi nkajyayo naze ndemwe tugashwana ntabyumve neza naza nkamubwira natsinze nabanye gutya bikamushimisha ariko akavuga ati ibyo ntabwo ari ibyawe ni iby'abahungu bireka bibaho ntabagenzanye dukinana twabanaga twari dukuranye urungano nababwira tugende ati hoya bira ni iby'ibirara uzaba ikirara ugiye kuba ikirara cy'i Kigali ntibabyumvaga neza ariko baje kubyumva neza aho nari nkinnye mbonye sorute ngiye gukina hanze sorute ya mbere reka tute tunabyinjiramo neza 96 twari igikombe abatarabyumvaga bamaze kubona ko Epiphany ari byo ashoboye nyuma yaho byagenze gute twari igikombe cyawe cya mbere urugendo rwaje rutangirira aho ngaho ntangiza Stop Sida akarere karankigikira nari ntuyemo karere karunda karakigikira abayobozi baho barankigikira bamaze kushyigikira ndakomeza najya gukina bakamperekeza nava bakamperekeza babona hari kiri butabangamira mu rugo bakaza kubasobanurira ntibabitindeho cyane ubwo guhera icyo gihe niho natangiye ntwara ibikombe n'imidari ntashanwa ryo mu gihugu ryigeze rinshaho hajyaho 20 km do Kigali zose nigeze nazitwaye nigeze zitwaraga natwaraga imidari nkatwara ibikombe irushanwa gato akagiyemo mu kibuga nkagatwara igiye mu muhanda nkaritwara nyarigena bitwaraga nyine ariko hagataho natangiye nkoresha ibirenge nge ntabwo inkonto nazikundaga zari zarananiye na 20 km do Kigali twajyaga aya mahana he hose nkoresha ibirenge ntabwo nigeze nkoresha inkweto naje kuzambara nyuma hari irushanwa hitabiriye ugatwara igikombe uri gukoresha ibirenge nta nkweto muri Kigali zose nayatwaraga ari Kigali zose nayatwaraga kugeza muri 1989 gutyo natwaraga ibikombe kandi nakoreshaga ibirenge ntabwo tunambaraga ariko nari nzifite ntabwo ari ukuvuga ngo nazibuze njye numvaga zimbangamira ntabwo ari ukuvuga ngo nuko nabaga nazibuze ubwo abateguraga amarushanwa bayifataga gute kubona umwana w'umukobwa noneho ampisi uri gukoresha ibirenge nta n'inkweto twese byaramutangazaga ibaza gukunda kwiruka muri kaburimbo irashyuha ibirenge bigaturagurika ariko njye numvaga ntacyo bintwaye niho numvaga bimbangukiye ubwo naje kumenyeza inkweto bukebuke ngeze mu ikipe njye nambara inkweto kuko nagiye mu ikipe ndaza
nubundi mu kipe nkajya mbuwa mbere buri munsi amakipe duhuye nkabuwa mbere igihugu najya nkabuwa mbere nkajya Burundi nkabuwa mbere Tanzania Uganda nkabuwa mbere ahantu hose najya gukina hanze y'igihugu mu cyo gihe biraza ngi nsokera hanze njya gukina muri Maroko niho sorte ya mbere nakoze cyo gihe urufite ikipe njya muri Maroko nafite ikipe wakiniraga ikipe Nas New Athletic Stars umutoza ntoza gari murenzi Emmanuel wabashuga n'abakora mu magare niwa ntozaga niwa nkurikiranaga ku bintu byose agira ubwaza kunsaba mu rwara babwira ngo arashaka ko baza kunsaba ikipe saba ngo njye kuba i Kigali noneho umukecuru namuze ntibabyumvishije bumvise ko njye kuba ikirara cy'i Kigali n'ubundi sigemba kwa mukuru wanjye none njye kuba ikirara ntibabyumvaga nabonye nkabwira nti nta kibazo nzagenda nkore nzajya nta hanze mbasure nkuko nabasuraga ibiki n'ibiki banga banza kutabyumva namuze arambwira ngo nimbivemo mbireka tugiye baje kuntwara basanga ngiye butare barongeye batigara tugitarama numva ari nk'acha kujya mu ikipe kubamo numva ashaka kujya nkora ntahi wacu ndi kumwe n'umuvandimwe kumuvandimwe nta wundi muntu babanaga n'igihe twagomba kuba turi kumwe genyine no twankwa duto cyane kwa turi kureya turi kumwe ariko ikipe za kugera ubwo inyumvishira nyigisha nyereka karere yanjye ahiri nibyo ndimo nibyo nkunze ndagenda njyayo nza kuba mu ikipe tubiremera no twabanje kuba turahaba igihe kinini turahava tuza Kicukiro tuba Kicukiro ubwo haguma nkakina nza kugera nubwo njya mu makipe yo hanze nabaga mu Butaliyani nkinirayo nza kongera mvaho ndagaruka mvuye mu Butaliyani ngaruka gukinira i Kigali ariko n'abamakipe abiri muri make nakineye na New Athletic Stars nkinira na APR nta yindi kipe nagiyemo ikipe y'igihugu nayisohokeye APR ndi muri APR none nasohokeye ikipe none nakiniraga ikipe yabo ndanasohoka mu kipe ya Congo Brazzaville narayizanye naho nazanye imidari igera muri 4 cyangwa 5 ya oro na Nigeria narayizanye oro ni naho hashimishije hari naho hananeza igihe cyose mu Budage Berlin narakinye impakina neza nkoraho ibihe bya Mukamurenzi nkoraho minima ya Mukamurenzi ikiraho iyanjye bwite ubungubu nyereko di Rwanda bagenderaho muri marato yanjye niyo iri kugenderwaho wakoresheje kingana gute Mukamurenzi afite amasaha 3:36 amasaha 2:36 nibyo Mukamurenzi yari afite birometero 42:49 njye mbikoze nzamo mfite amasaha 2:33 buri mu atlete wese by'umwihariko abanga basiganwa ku maguru bafite inzozi zo kuba kuzakina muri Jeux Olympiques hari igihe wigeze witabira iyo mikino Jeux Olympiques narayitabiriye ishuri ebyiri yego byari na ryari nayitabiriye muri 2004 narayitabiriye nagiye gushaka minima mu Butaliyani niho nayishakiye minima nkora amasaha 2:41 mbona minima ya B ndaza nabaga i Musanze baransabye badusabye abashaka kujya gukorera minima basaba abanyarwanda beshi abahungu n'abakobwa bari badusabye turi beshi ariko tugira amahirwe baduha umwanya turi babiri wo kujya kubikora baduha umwanya turi babiri turagenda ahura na ntawe uri kura Matias arakora bo 9 njye mu wa 6 ubwo aho niho nakuye minima ya mbere ndaza ngarutse nzi Kigali nditegura njya gukina Jeux Olympiques ndangije ndaza ndongera nditegura mu rongera mbona indi minima ya kabiri njya gukina Jeux Olympiques ya kabiri muri 2008 ushobora kuba wenda hari nk'akantu kaho kubayeho mu gihe wari muri itegura amarushanwa ikintu nyine utakibagirwa mu gihe wari umukinnyi usiganwa icyo ntakubagirwa cya mbere nibyo bihe byiza nakoze ndi mu Budage Berlin nakoze ibihe byiza biranshimisha cyane mba ndishimira nanezerewe sibyo ko wenda hari abo batanejeje ariko gihe byaranejeje numva biranashimishije ikindi cyambabaje nuko nigeze gutegura Jeux Olympiques imyaka ine yose namara kwitegura umuntu atanyuma nkabona batwaye undi kandi atandusha ibihe ibuka ko byarabaye nditegura myitegura yose ndayirangiza ku muntu atanyuma barambwira ngo hari umuntu uri bugende utari jyewe ndavuga akoze minima ryari yakoreye ngo yakoze minima noke ntabwo byarambabaje akanya gato mpita numva birasanzwe byose birashoboka kuko nawe ari kwitegura ndavuga icyo navuze nti reka ntegereze iyo minima yakoze ko izazana ibihe bizima ubwo aragiye nakora amasaha 3 n'ibindi ya minima ntabwo byagucinye intege
ntabwo byanshi intege narakomeje ndakora nkuko bisanzwe ntabwo nigeze ashika intege kuko uyu mukinyi yabonye minima biranshimisha nabikamushimisha ariko urumva giye impamvu nagize akantu gato ko kashoke nuko batabimbwe mbere gihe bakambwira indege igiye n'ibyango mwe yose twara bishatse nicyo kintu cyambabajeho gato gusa ariko byarangiye ariko noneho igihe wavuze ngo kizaba kadomo ntago nzongera kwitabira amasiganwa runaka hari ryari nabihagaritse muri 2014 mu kwa munane nari maze kubyara narabyaye mfite umwana numva ntafata kujya muri siporo nsiga umwana wenyine numva ko nzankora bisanzwe amashanwa asanzwe byaba no ngombwa nkashaka n'ikipe nkaba natoza ariko ntavuze ngo ndacyari muri atletisme nahariye bari umuntu wanjye nabari umuntu wanjye nabo bagira aho bagera bajya babatereka tushakishe hahandi yageze nawe tuhagera ubwo umuntu ntashobora kumva ko imbarutso yabaye umugabo wawe ni ryari washatse ese ntago ashobora kuba wenda ari we washobora kuba warabigiyemo akavuga ngo igihe cyagize gira uve mu mwuga njye nashatse 2013 ntabwo yigeze ambuza kujya muri siporo kuko nanatwite nakoraga ntabwo yigeze ampagarika kuko nigeze nange kujya hanze gukina ntwite inda nkuru biba ngombwa ko ntagenda ariko ntabwo yigeze ampagarika ntabwo yigeze ambuza siporo n'uyu munsi mvuze ngo ngiye muri siporo yamperekeza tukagenda ntabwo yigeze abimbuza n'uyu munsi arabe iki gitemo ngo nikomeze muri siporo umugabo nyine ni umusiporutifu nawe ntabwo arabizi wiyumvaga gute ubwo urimo urasoza nk'umuntu agiriye ibihe byiza muri atletisme njyewe nta kintu ntabwo byantunguye nta nubwo byanantonze kuko impamvu bitari kuntungura ngo binantonde hari bari umuntu abanjye inyuma nagomba kureka bari umuntu abanjye nabo bakajya aho bagera kuko iyo ugiye kwiruka ukavuga ngo ukabona kana karimo umukinnyi wese agira ubwoba avuga ati kana kubwo arimo sinye akiruka afite igihunga agakina ibyo akora afite igihunga atari busige n'ubundi ni hahandi ariko iyo umuhaye umwanya nawe agakora agira hagera nawe akazamuka yenda tuvuge nafite amasaha 2:33 na 2:32 nawe akaza ashaka kugira ngo arwane ashaka bya bindi byanjye nk'uko nanjye narwana agashaka gukuraho ibya Mukamurenzi ikintu cya mbere ni ukwirinda gucika intege iyo ugeze muri siporo uhura n'ibintu byinshi bikurangaza bikubuza umutekano wawe benshi baragenda bakavuga ngo ugiye kuba ikirara ugiye kuba indaya ugiye kuba ibintu byinshi ariko siporo ikaruma umuntu wese uwo ari we wese iragukaruma ikaguha morale kuko ntabwo ushobora kujya mu biyobyabwenge uri muri siporo kirazira ntabwo wabona uwo mwanya uva muri siporo nani ukaza ukaruhuka wamara kuruhuka ukongera ikigoro ugasubira muri siporo ntabwo wavuga ngo ngo ariko ikindi kigoye kinaruhije buriya muri atletisme umuntu nuko bafata abantu bakabaha siporo ukafatwa n'umuntu umwe bavuga ngo genize nige nzakoresha siporo ntabwo ari byo burya hari ukwiga no kubikora biranyuranye icyo wakoze ugitoje wagikoze biba ari bizima ariko ibyo wasomye mu bitabo byose tewe na pratique biratandukana niyo mu ishuri y'umwana wamuhaye tewe cyangwa ukamuha pratique ntabikora kimwe uwabikoze abaza aho bipfira n'aho bikirira uwo mu bitabo ntamenya aho amurya ntamenya aho avunana nk'ubu ushobora kugenda bajya batubwira ati mukore ibi ntabikora ariko byanjye nkumva nakwicarira uwantoza gari yarabikozeho akaza kambwira ati aha ngaho ugeze niho hagomba kukuzamura ikindi abaterete cyangwa n'iki byose bakina mbajye basohoka niho gafate ngo ni abahungu ni abakobwa basohokanywe n'umuntu umwe kiriya kintu ni kibi cyica na siporo niba harimo abakobwa bafate umudamu bamusohokane kuko hari ibintu ushobora kuza nkakubwira ntazabwira uriya kuko njye nasohokanye n'abana benshi tukavugana tukabiganira bagatinya kubibwira koci nanjye ubanjye najyanaga na koci mfite ikibazo ntabwo nakivugaga ariko nabonaga undi mukobwa mugenzi wanjye unduta namubwiraga cyangwa nkabona nk'ikibazo nkifite ndi na koci n'umugabo sindabasha kumubwira ikibazo cyanjye nkajya kukibwira umurundi umukobwa murundi se cyangwa umutoza w'umurundi twajyanye nkashaka nk'umutanzaniya cyangwa undi muntu runaka njya kwisanzura buryo bibaye byiza bakabajyana bombi umwe amenya buryo ki agira abana inama nk'ubu nizera ko bafashe nk'abakobwa barahari benshi bakinnye atari iki hari benshi hari ba Mukamutesi hari ba Claudette baracyakina hari n'abandi bagikora hari n'abandi bakobwa babyiza yenda n'urugero hari ababyize mu bitabo hari n'ababikoze akagenda akamukarumye iyo umukarumye ugira ibihe byiza ugira umwanya mwiza arakwigisha hari nk'abantu nigeze kujya mba nk'uwa niba n'aba wa gatatu ariko ngira umuntu w'umudamu tukaba twabanje kuganira mbere gihe nzi ko nekuzana umwanya wa mbere ko na muganga araje arandeba ndamubwira ntoya
hari ibintu ugeramo ukumva ntubibwire uwo ari we wese ariko bajye bafasha bakabaha bakabasanzura cyangwa se basi muri kambi hano bari muri kambi tugafatanya twese twe twabikoze n'abari ababigisha bisanzwe tukagira icyo gusura abana bari muri lokal nko bana bafite minima n'ibanga abandi bose bamenye amaminima kuzaba gukina jazz olympique ejo bundi gusaba mu Rwanda dufite banga bayafite bagerageze baduhe twese dufatanye ni ugukorera igihugu nashaka kuzaduhe twitanga ariko dufatanye tuzamura ibintu neza aho byandikaga mu mwereka nta harandikaga ariko ihangana mbuto mu gishariro ku giti cy'umuntu